Nongeye kubasuhuza muri kumwe na Dr. Aristarike Muganga. Uyu munsi noneho ngiye kubasobanurira guca mu cyuma. Guca mu cyuma twabonye ko ari ibyuma by'amoko atandukanye. Ubushize nabasobanuriye uko scanner ikora cyangwa se CT scan. Uyu munsi noneho ngiye kubasobanurira ecography. Ecography rero ni imashini mureba aha ngaha. Ubu ngubu ndayakije. Ecography ni imashini ikoresha amajwi matoya atumvikana, ayo nyine bita ultrasound cyangwa se ecography. Echo bisobanura nyiramubande. Nyiramubande ni ukuvuga ngo wohereza amajwi noneho amajwi akaza kukugarukira. Ya majwi agarutse akaba ariyo imashini idetecta. Akangaka nako bita sonde, niko umuntu akoresha mu gukora ecography, niko kareba mu nda, ni nk'ijisho rya ecography. Kohereza amajwi noneho amajwi akanyura mu mubiri, niba wenda ngashyize aha ngaha karohereza amajwi ajye mu mubiri, noneho nyiramubande zigarutse z'ayo majwi atumvikana nizo ziri busubiremo hano, zikanyura mu mashini zikaza gukora ishusho hano kuri ekara. Hari ubwoko rero bw'amasonde butandukanye. Iyi sonde ikoreshwa ku nda mu kureba uburwayi bwo mu nda. Iyi sonde nayo ikoreshwa kunyuzwa mu gitsina igihe umuntu ashaka kureba nyababyeyi cyangwa se amaovere ariko inyuze hasi mu gitsina, niyo mpamvu ubona ko ari ndende. Iyi ngiyi ni sonde ireba umutima. Uku nguku iteye bikozwe ku buryo ibasha kureba umutima. Hanyuma iyi ngiyi ikareba uburwayi bwo ku ruhu cyangwa se izindi nyama zegereye uruhu. Iyi rero niyo ecography. Hanyuma tugiye kureba uko baca muri ecography n'icyo ecography imaze. Mbere yo guca muri ecography rero hari gel imeze nk'amavuta bakoresha. Aya mavuta bayashyira ku nda cyangwa se ahandi bagiye kugucisha mu cyuma, akaba ikintu amaze ari ayo gutuma ya majwi abasha kwambuka ava muri ino probe yinjira muri ecography mu buryo bworoshye. Urugero nkoresheje ino sonde kunishyiraho hano uko nahari igaragara. Uko nyikoresha niko hariya igaragara. Nshobora kugenda ndeba inyama za hano mu kiganza cyanjye uko zigiye zimeze. Kugira ngo dusobanukirwe uburyo amashusho yo muri ecography aba ameze, reka dufate urugero rw'agatenesi. Uramutse ufashe agatenesi ukakanyuzamo ikirahure hagati. Aka gatenesi umuzenguruko wako niwo ugaragara ku kirahure. Ukigije hirya cyangwa ukakigiza hino, uko ukigiza hirya umuzenguruko niwo ugaragara ku kirahure. Hashobora kugenda hagaragara umuzenguruko mutoya cyangwa se umuzenguruko ukagenda urushaho kuba munini bitewe n'aho ikirahure kigeze cyambukiranya ka gatenesi. Ibice by'umubiri bikomeye bigaragara ari umweru, ibice byoroshye bikagaragara ari umukara. Ni ukuvuga ngo ahari amagufa hagaragara ari umweru cyane, ahari amamiskre cyangwa inyama cyangwa imikaya hagaragara ari umweru uvangavanze, mu gihe ahari amazi hagaragara ari umukara. Ecography abdominale cyangwa se ecography yo mu nda, umuntu arebamo inyama zitandukanye zo mu nda, urugero umwijima, impyiko, uruhago, nyababyeyi, urwagashya n'izindi nyama. Ecography y'umutima, ushobora kubonamo imitsi y'amaraso, ushobora kubona ibyumba by'umutima byarwaye byagize ikibazo, byose biba bigaragara kuri ecography. Uko umutima utera, ritme yawo n'ibindi ushobora kubibona. Hanyuma ku bijyanye n'umwana uri mu nda, dushobora kubona umutwe, amaguru, igihimba n'ibindi bice by'umwana uri mu nda. Ecography y'umwana uri mu nda ishobora gukorwa kuva ku byumweru 6. Inda ifite ibyumweru 6, ni ukuvuga ngo umaze ibyumweru 2 ubuze imihango, ushobora guca muri ecography bakabona umwana wawe. Icyakora ku byumweru 2 ubuze imihango, ni ukuvuga inda ifite ibyumweru 6, umwana aba akiri muto cyane ku buryo atagaragara neza. Nyuma yaho
wenda nka nyuma y'ukwezi ubuze imihango, umutima w'umwana uba waratangiye kugaragara ndetse n'ibice bimugize bimwe na bimwe. Aramutse ari impanga bishobora kugaragara. Uko umwana agenda akura muri ecography ugenda ubona ishusho ye kandi agenda agaragara neza kurushaho. Abashaka kureba igitsina cy'umwana kigaragara ku nda ifite amezi byibura 5, ni ukuvuga kuva ku byumweru 20 kuzamura, aho igitsina cy'umwana kiba gishobora kugaragara. Nanone ushobora kureba ibiro umwana afite, ushobora kureba uko umwana angana mu nda, ushobora kureba position, niba umwana yicaye cyangwa se niba azavuka neza. Hari ibintu byinshi cyane ecography ikora. Uko niko ecography y'umwana uri mu nda iba imeze. Ngiyi rero ecography, ngiki cyuma bita ecography. Mwakoze, yari Dr. Starike Muganga, naho utaha.